Nikaribu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke haba ku ruhande rw'abasore cyangwa se abakobwa abagabo ndetse n'abagore muri makeya iyo muje tugahuriza ahangaha twubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana wibuka kuma like kuri iyi video kuko iraza kugufasha cyane ndetse ukore subscribe ukande nako kuri ako kazogera kugira ngo ujye ubasha kubona video nzajya mbagezaho. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mahereze ibanga rituma ugarura umuntu wakundaga wa muntu muri makeya wumvaga yuko ubuzima bwawe adahari mushobora gukomeza. So uyu munsi rero niba ubona yuko uwo muntu ari kubyina abivamo ndashaka kugira ngo nguhereze ibanga rimwe rikomeye cyane rituma agaruka kandi nukurikiza izi nama zose siritu inama ndaza gutanga bwa nyuma muri makeya uramugarura nta kabuza. Ndashaka kugira ngo mpere kuri story imwe aho umuntu yanyandikiye ambyira ati hari umukobwa tumaze igihe dukundana muri makeya yampaye urukundo ariko nabyo bimvunye cyane ariko finalema aza kunyemerera turakundana muri makeya tuba abakunzi bazwi cyane hirya no hino ariko kuri ubu ngubu arimo arananiza arimo aranga kwitaba telefone zanjye arimo aranga yuko duhura arimo aranga yuko muri makeya twongere tube abakunzi ariko nkibaza niki nakoze nkagishaka nkakibura niki nshobora gukora kugira ngo uyu muntu mugarure mu rukundo icyo ni kibazo yabajije cyiza cyane kandi ngiye kugira ngo ngohereze igisubizo ibi bishobora kuba byakubaho wowe musore cyangwa se wowe mukobwa niba urimo urahura n'umuntu ufite behavior nkingi hari ikintu kimwe gusa uraza gukora kandi kiratuma iyi myifatire isa nkaho ihinduka kandi akakugarukira nkuko ubyifuza sibyo abantu nk'aba ngaba akenshi usanga yuko ashobora kuba yaraciye mu bintu byinshi cyane byamugoye mu buzima mu mikurire ye cyangwa se mu buzima bwo gukundana you know yarahuye n'ibikomere byinshi cyane ariko akinjira muri urwo rukundo asa nkaho agifite ibyo bikomere nubwo asa nkaho mu ntangiriro you know iyo mugifitanye umubano mwiza urwo rukundo rwawe rusa nkaho rubitwikiriye ariko iyo iminsi igenda iza akenshi usanga yuko ibyo bikomere bisa nkaho bizamukaho buhoro buhoro ukabona atangiye kugaragaza imyifatire nk'iyo ngiyo iyo rero uhuye n'iki kibazo nk'uko wabajije iki kibazo bisa nkaho bimucanze ukabona yuko aragiye muri makeya akwimye ko mwaganira kuri telefone message ntazisubiza muri makeya arakubwira yuko atashaka kugira ngo akundane kano kanya ya hari ibanga rero rimwe nshaka kukubwira ugomba gukora kandi riragufasha cyane mu gutuma agaruka nuko ukwiye guhagarika bisubiremo ukwiye guhagarika uyu munsi kuba wakongera kuba wamwirukanka inyuma sibyo so ibi biragufasha iki hari behavior arimo arakwereka iyi behavior ye yo kuba ashako umucesinga cyangwa se umwirukanka inyuma akabona yuko ubihozaho buri munsi ubikora so iyo ni nkaho ari ikintu urimo urashyigikira cyane muri we akumva ati nubundi nzagumya nkora ibi bintu kuko nzi neza yuko nubundi azagumya anyirukankewe so nta kintu kimwe urimo uramufashaho aho ngaho kandi uri kubihomberamo cyangwa se urimo urabigiriramo ibibazo ni wowe kuko ntago urimo kosora icyo kibazo icyo ugomba gukora rero ndashaka kugira ngo usubize amaso inyuma ibi bibazo urabibona yuko byabayeho yuko mu byukuri umwirukanka wa manywana nijoro wagerageje uko ushoboye kose kugira ngo umuganirize umubyire ikintu kiri kukuvuna ubyohereza muri message urahamagara you know urabyandika ariko urabona yuko ntari kubi
gusubizaho ikintu na kimwe. So iyo witegereje ukabona energy cyangwa se ukabona effort cyangwa se ukabona imbaraga urimo urashyiramo, ariko nyirubwite urimo urabihereza, nta kintu na kimwe ari kugusubiza back cyangwa se akwereke yuko mu byukuri ashaka kugira ngo muhurize ahantu hamwe, mwicare mucocore ibyo bibazo byose, urabona yuko nta mwanya wabyo afite. So ni nayo mpamvu udakwiye kugira ngo uti imbaraga cyangwa wirukanye ku muntu ukabona yuko ntafite umwete cyangwa se yifuza yuko muri makeya mwakwicara mukaganira kugira ngo ibyo bintu bikemuke. So nta mwanya wo kugira rero ute gahunda yawe cyangwa se energy muri ibyo bintu, sibyo? Mu buzima busanzwe nubona yuko nta nyungu uri gukura mu kintu icyo ari cyo cyose urimo urakora, nta mwanya wo guta kuri icyo kintu kandi uzi neza yuko nta benefice urimo uragikuramo. It's the same. Uyu mukobwa uramwirukanka wa mangwa ndijoro, uyu musore uramwandikira urabona ko nta kintu na kimwe ari kugusubiza. Why wasting your time? Mu gihe ubona uyu muntu atari kuguhereza ibintu nk'uko urimo urabikora, ukabona yuko hari energy urimo urashyiramo, ukabona yuko hari effort kwa guca bugufi ushaka kugira ngo ugarure ibintu ku murongo, ukabona yuko nta respect urimo urabona nk'uko ushaka kuyitanga kuri we, nshuti yanjye nakubaza nti kubera iki wakwemera guta agaciro ku muntu ubona yuko wirukanka inyuma kandi ubona yuko mu by'ukuri atari gukora nk'ibintu nawe urimo urakora. So narindi banga rero rizamugarura nuko azabona yuko muri wowe game yahindutse, yuko wahinduye buri kintu cyose muri make ya kuri ubu ngubu, ukaba uzi agaciro kawe ndetse n'agaciro k'urukundo rwawe. So making sure yuko ufocusinga ku buzima bwawe ijana ku ijana, sibyo? Ukora buri kintu cyose uzi neza yuko kikuzanira umunezero, wongere wishyire ku murongo, sibyo? Niba uzi yuko muri makeya ibi bibazo byinshi byari byatangiye gutuma hari ibintu byinshi bitagenda cyane mu buzima bwawe, watangiye guhamagara ku kazi, watangiye kuguma mu rugo, you know, kubera ibyo bibazo ntabwo ugisinzira, making sure yuko ibyo bintu byose ubyigarurira ukabisubiza ku murongo mu buzima bwawe bwa buri munsi, making sure yuko uhagarika kuba wahora umubeginga umunsi ku wundi uvuga uti nibura arangirira impuhwe, nibura aribuka ibihe twabanyemo, nibura arongera angirira impuhwe ama amahirwe ya kabiri, nubwo uzi neza yuko nta kintu na kimwe wakoze kugira ngo yongere agaruke mu buzima bwawe. So making sure icyo kintu ukivane mu mutwe wawe. Ikindi kiragufasha cyane, make sure yuko umubloka ahantu hose kuri social media zawe ndetse no kuri telefone, WhatsApp, making sure yuko utongera kuba in touch nawe, sibyo? Ibi bizafasha uyu muntu kuba yakwicara agatekereza ati kuki ntakibona bya bindi, kuki ntakibona wa muntu nyirukanka inyuma, kuki byagenze bite. So ibi nibyo bizatuma akugarukira kuko yabuze cya kintu, kandi mu kugarukira azamekinga sure yuko ahindura bwa buryo yakwitwararikagaho kuko yabonye yuko mu by'ukuri wafashe ingamba mu buzima bwawe. So ntabwo azongera kugarukaho yongera gukina za game, ahubwo azagaruka muri make azi neza icyo agomba gukora muri urwo rukundo rwanyu. Isomo wakura muri iyi video niriya: ntuzagire ubwoba kuba wareka umuntu nk'uyu nguyu mu buzima bwawe niba atarasobanukiwe yuko ari umunyamahirwe kuba waramuhaye urukundo nk'urwo urimo uramwereka kano kanya. So ntuzabyicuze cyangwa se wumve yuko bigutesheje umutwe. Iyo niyo nama ukwiye kugenderaho kuruta ibindi byose. Umuntu uwo ari we wese uzaza mu buzima bwawe mu gihe ataguhaye agaciro cyangwa se mu gihe muri makeya adahaye importance urukundo umwereka, ntuzagire ubwoba bwo kumureka. Naho ubutaha rero, Imana ibakomeze kandi ibagirire neza aho muri hose. Ciao ciao. Bye-bye.